سلم يا ريكوز. نعم عندي حديث. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معاذ قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد عن المطلب بن أبي وداعة السهمي عن حفصة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في صبحته قاعدا ويقرأ بالسورة ويرتلها حتى تكون أفضل منها. رواه مسلم. Nam muri hadith nanone ya muslim atubwira yuko nk'ukuntu yakiriwe cyangwa se umugore w'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam witwaga Hafsa avuga muri hadith avuga yuko kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yusalli fi subhatihi qa'idan ngumtwe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yajaga sari fi subhatihi subhati bimana an-nafila cyangwa se sunnah ممكن نتقال بوجه نتوى محمد صلى الله عليه وسلم يجاق ساري سنة كانوا سي إصالة يا سنة كانوا سي إصالة يمجرك أتاري إصالة يتجيكو يتجي هاس أهانغا فوز سبحته كبير يوكو مري سنة كانوا سي كبير يوكو مري إصالة هجين دها غرغرامو تسبيح زيتاندو كاني نينما مري أهانغا أتجير أنغو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في سبحته سبحته هنا bituruka kuri tasbih gusingiza imana subhanahu wa ta'ala nanone muhindi hadisa tujye uko mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasomaga aya cyangwa se yasomaga mu gihagararo cy'icya nijoro iyo yanyuraga kuri aya harimo gusingiza cyangwa se harimo gusaba imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se hari aya isezeranya yuko abantu bazahura n'ibigeragezo cyangwa se na azabu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yajaga asaba imana magufira cyangwa se kuba yamurinda ibyo bintu ni nayo mpamvu aha ngaha muri hadithi tubwira ngo mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kana yusalli fi subhatihi qa'idan mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yajaga sari cyi hasi mu swala ya sunna wa yaqra'u bi suratin ويرتلها حتى تكون أطول من أطول منها. قلنا نمتي محمد صلى الله عليه وسلم يجي بقى لما أرسال قيام الليل كان قصة إسوال يعني جرو ويهورا كان قصة جين دقا أصبر مو آية كجزوغو إجاها قرشة تنجرو كيا بقى هي كيا بقى تيري تيري يواش كيا قري آية هلمو تسبيت يهي تاقا سنجي زمان سبحانه وتعالى yacaga kuri aya harimo wa'id aho imana subhanahu wa ta'ala ivuga ati abantu bazakora ibindi bazahura n'ibihano by'imana mutume yitaga sa imana subhanahu wa ta'ala kwa murindi ibyo bihano ibingi biremye ariko ngaha hari masala ivuga ngo mugiye umuntu arimo arasali iswala yitegeka ese yemerewe kuba yasoma cyangwa se yaca kuri aya irimo maghfira cyangwa se kuri aya ivuga yuko Allah subhanahu wa ta'ala azahana abantu bazakora igikorwa runaka akaba yabwira Imana subhanahu wa ta'ala yuko yamurinda ibyo bihano ari mu iswala abamenyi benshi bavuga yuko byemewe bamwe mu bamenyi bavuga yuko byemewe ariko abamenyi benshi bakavuga yuko ibingibi byemewe mu iswala y'iki mu iswala ya sunna iyo umuntu arimo arasari sunna cyangwa se arimo arasari iswala ya sunna cyangwa se igihagararo cya nijoro agaca kuri aya cyangwa se kuri babandi bazi Quran cyangwa se bazi icyarabu akumva yuko iyo aya imana subhanahu wa ta'ala irimo iravuga yuko abantu bazakora ibihano runaka bazahanwa yawma al-qiyama yemere ko avuga ati rabbi cyangwa se imana ndagusaba yuko andinde ibyo bihano ariko akavuga mu cyarabu ujya bazi icyarabu ahangana nema batubye yuko mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yajaga sari yicaye wa yaqra'u bi suratin ويرتلها حتى تكون أطولا قمت محمد صلى الله عليه وسلم يسمع آية يجي هاسي أكجين داي سبيرام كجزوجون غراك يبغان دين دي هريكو أهانغا مقصود يكوفو قتي ويرتلها حتى تكون أطولا نكون غيوا تجا كوري آية إلمو عذاب قمت محمد صلى الله عليه وسلم يتا قصي من سبحانه وتعالى إتي مغفرة ممكن ننوني بجاجي مري حديث يا مري حديث يا إسماعيل بن أمية أتبجي رأيك قال سمعت أعرابيا فيقول سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ بالتين والزيتون فانتهى إلى آخرها
فليقل وأنا على ذلك من الشاهدين. ومن قرأ لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة إلى آخرها فليقل وأنا على ذلك من الشاهدين. ومن قرأ والمرسلات حتى بلغ ومن قرأ والمرسلات حتى بلغ فبأي حديث بعده يؤمنون فليقل آمنا بالله. رواه الترمذي. مري حديث يا إسماعيل بن أبي أمية بن عمري أتبجرأيوكو سمعت أعرابيا نيجزكم فأمقابوني أمنيكار ويمقابون أمنيكار وقتي سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال ويمقابون نونويتكو أعرابي جانغوسي ويمقابون نونويتكو أهنغا أبندي مري حديث وبيت مبهم يمري حديث ni somo ryo muri hadith ayinji ni faida nshaka gutanga ntago ari hadith. Iyi hadith ubundi bamenye kuvuga yuko ari dhaif kubera impamvu, ariko iyi hadith nanone amenye bayitanzeho dalili igaragaza yuko byemewe kuba umuntu yacya kuri aya muri Qur'ani agasaba Imana subhanahu wa ta'ala. Mbere yuko dukomeza iyi hadith, ahanga abamenye bavuze yuko iyi hadith ari dhaif kubera impamvu, kubera impamvu cyangwa se kubera iri jambo ry'uyu nguyu bita Isma'il bun Abi Umayya bun Amri bun Sa'id bun al-As. Uyu nguyu Isma'il avuga yuko sami'tu arabiyan, numvishije umunyacyaro. Ariko uyu munyacyaro ntabwo agize gute yamugaragaje muri hadisi, ubundi kugira ngo hadisi yitwe sahih cyangwa se yitwe dhaif cyangwa se yitwe hasani nuko bagomba kwikora ibyo bita jarh wa ta'dil. Nuko bagomba kwiga abantu bose bavuga muri hadisi bakavuga ngo uyu nguwo wakiriye hadisi ninde, ese yari umuntu wagiye guhifaza hadisi cyangwa se yari wa muntu wari ufite imico myiza cyangwa se yari umuntu wari wizewe, ahanga bakamuvaho. Ariko uyu nguwo Isma'il ahanga imamu avuga ko hadisi ari dhaifu nuko avuga ati ngo sami'tu arabiyan, numvishije umunyacyaro, ariko ntiyagaragaza uwo munyacyaro ninde. Bigaragaza yuko babandi bagomba kwiga iyi hadisi yuko ari sahih cyangwa ari dhaifu ntabwo bamenye umugabo ari nde, bagahita bavuga ati hadisi ni dhaifu. Kubera iki? Uyu nguyu uvuga ngo arabiyan ntabwo tumuzi, ese twamenya gute uyu nguyu wimba hadisi avuga ari sahihi? ahangaba muri hadisi abyita iki? Mubham ni ukuvuga ngo man lam yusammi, ni umuntu waje muri hadisi ariko ntiyagaragazwa, bakaba kongera bakamwita majhul. Ubundi majhul ni umuntu cyangwa se majhul biri mu bice bibiri, hari uwo bita majhulul ayni wa majhulul hal, kuba umuntu mathalan yaba atazwi ariko akaba afite umuntu umwe amwakiriho hadisi, ubu ngubu bamwita majhulu al ayn. Man lam yurwa anhu illa wahida, ni wa wundi wakiriweho hadisi usibye umuntu umwe ni wamwakiriho hadisi. Uyu nguyu bamwita majhulu al ayn, ni ukuvuga ngo kuba umuntu yakwakira ku muntu umwe hadisi nawe utizewe utarigeze ugira gute umenyekana bibamwita majhul. Ni nayo mpamvu muri hadisi ya Isma'il bun Umayya bavuga yuko ari dhaifu, kubera yuko avuga ngo sami'tu arabiyan, numvishije umunyacyaro. Uyu munyacyaro turamuzi? Ntabwo tumuzi. Amenye agatavuga ati uyu nguyu iyi hadisi ye ni dhaifu, kubera yuko uyu nguyu avuga muri hadisi ntabwo tumuzi, bakamwita mubhama cyangwa se majhul. Hakaba n'undi bita majhul al hal, ni umuntu ushobora kuba yakwakirwaho hadisi n'abantu babiri au akthara wala miwathiq, kuba umuntu yakwakirwaho hadisi n'abarawi babiri ariko aba barawi babiri nanone ntibavuge yuko ari uyu mugabo ari yizewe wala miwathiq.
nkwango ahangaha dufite ibice bibiri ahangaha rifa idakwa ko ihadisi twari tuyisomye bakatubyira yuko uyu ngu Ismail ibn Umayya ubu Ismail ibn Umayya arifika arazwi cyangwa se arizewe kubera ko ni muhadith ari muri babandi bakiri hadisi kwa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ariko ntabwo yazakire kwa mtume kubera ko uyu ngu ntabwo ari umutabi'i ntabwo ari umwana w'abasahaba ntabwo ari umutaba'u tabi'in ahubwo azanyuma ari mu bana b'atba'u tabi'in yakiriye hadisi nawe kubiriba kubana b'abasahaba abasobanu sallallahu alaihi wasallam bazakira hadisi kubandi ku basahaba abasobanu bakira hadisi kubandi kwa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uyu Ismail ibn Umayya mu bijyanye na hadisi cyangwa se mu bijyanye na jarh wa ta'dil arizewe ni thiqa ni muhadith ariko iyi hadisi abamenyi bavuze ko ari dhaifu kubera ko yakiye ku muntu uki uri majhul umuntu utazwi cyangwa se ku muntu uri iki uri mugham kubera ko atubyira yuko sami'tu rajulan cyangwa se sami'tu arabiyan numvishije umugabo w'umunyacyaro ariko ntiyatubyira umugabo w'umunyacyaro ninde kugira ngo tumwigeho hanyuma muri hadisi nanone umugabo w'umunyacyaro nawe akavuga ngo sami'tu aba hurayrata radiyallahu anhu ngo numvishije abi hurayrata رضي الله عنه أفوغنغو متوي محمد صلى الله عليه وسلم يروزنغو من قرأ واوندي وزاسما بالتين سورة التين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين مري هذه نسبة جاي قوى وندوزا سمع سورة التين هجمع أكيران جزايوس يا بريم نسوالا تنقص أتريم نسوالا أجابوا قنقو ونحن على ذلك من الشاهدين ناتفي turi muri babandi bahamya ibi ngibi imana subhanahu wa ta'ala yavuze ki muri surati tin bakatubyira yuko mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam igihe yasomaga aya masura surati tin cyangwa se suratu la uqsimu bi yawmi al-qiyama cyangwa se suratu al-mursalati ngo iyo yageraga kuri izi aya twavuze cyangwa se yarangizaga aya masura yahitaga avuga ati wa ana dhalika min ash-shahidin وأنا من الشاهدين نانجند مبهمنا ويبنجيني ننمغ مري آية تنقص مري حديثي بتجريكم تيم محمد صلى الله عليه وسلم كان يقرأ تنقص تيم محمد صلى الله عليه وسلم كان يقرأ بصورة ويرتلها حتى تكون أطول من أطول منها قمت محمد صلى الله عليه وسلم يجاك سوما إسورة كجزوكم قدين داقا يسويرامو كجزوكم قدين يسورة بغن دين دي فهو نيوكو بجيمي قوى أمونيا سوما إسورة يا باري آية إني أكجين دا أي سويرامو إنشرو نيشي ممكن بجاج مري حديث يا عائشة رضي الله عنها أو أتبجيرانغو قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية ليلة قمت محمد صلى الله عليه وسلم يجي زبو هجر رأي دي هجر تنجرو أسمع آية إني قصة أجين ليس برامو إي آية قوزة يقريه إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم إكيو تواذيبو بسين وجواكو نكيو توابا مغفرة بس وين دوم يكتوا مغفرة بتفرك يوكو أهانغ متو محمد صلى الله عليه وسلم مجهاج الروتة تاني جرو يدين دعبة سورة مو آية إنشرو نيشي يا جرا كل آية هاي مو قصين جزمان سبحانه وتعالى أقصين جزمان سبحانه وتعالى يا جرا كل آية هاي مو قصين سبحانه وتعالى مغفرة أقصين جزمان سبحانه وتعالى مغفرة يا جرا كل آية هاي مو قصين سبحانه وتعالى agashimira imana subhanahu wa ta'ala nemangu iraka cyangwa se nemangu igihagaro kimwe imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam cyabaga kirekire abamenye mu gutanga dalili cyangwa se mu gutanga dalili ibingibi batanze iyi hadisi ya Ismail ibn Umayya nubwo ari hadisi dhaifun ariko hadisi dhaifu cyane rimwe na rimwe zikoreshwa kuri fadailul a'mal mu bikorwa byo gushikariza abantu kuba icyo gikorwa cyaba ari cyiza bigaragaza yuko muri sunna zo gusari igihagaro cya nijoro kuri babandi bazicyarabu cyangwa se kuri abandi bashobora kubasobanukiwe Korani mu gihe agera kuri aya akumva yumo iyo aya irimo waidi isezerano ry'abantu kuvuga ati abantu bazajya mu muriro ashaka kuvuga ati Imana ndagusaba yuko wandinda umuriro
yagera kuri aya irimo rahma agasaba imana subhanahu wa ta'ala iki rahma yagera kuri aya irimo tasbih agasingiza imana subhanahu wa ta'ala ariko kuyiswala ya sunna kwereko amenyavuga yuko nubwo ibindi bimutume muhammad sallallahu alaihi wasallam yabikoraga ariko abikoraga kuyiswala cyangwa se kuri salatu nafila kuyiswala ya sunna atari kuyiswala iki biswala yitegeko ariko bamwe bamenya akavuga yuko ja izbireme kwa umuntu yagira gute yabikora miswala yitegeko ariko na hantu na hamwe mutwe muhammadin sallallahu alaihi wasallama yabikoze bigaragaza yuko muri hadithi turunkamo yuko mutwe muhammadin sallallahu alaihi wasallama mbere na mbere impamvu yatumaga iswala ya nijoro ibandende nuko yagendaga asubiramo iki aya zo muri qur'ani kwa yuko mutwe muhammad sallallahu alaihi wasallama yarasobanuye qur'ani yagera kuri aya akumva harimo khushu cyangwa se irimo ramungira imani akayisuramo inshuro nyinshi nk'uko nanone Ibn al-Qayyim yabitubwiye ngo kabone nubwo umuntu ngo cyangwa se law alima an-nasu ngo abantu baramutse bamenye ibiri muri Qur'ani ma fi qira'ati al-Qur'ani بالتدبر لاشتغلوا به عن كل ما سواها فإذا قرأه بتفكر حتى مر بآية وهو محتاج إليها في شفاء قلبه كررها ولو مئة مرة ibuno nkaima tujati mujye umunashaka kuba yasoma aya akumva iyo aya irimo ramungira imani no kwibombarika no gutinya imana subhanahu wa ta'ala yemeye ko yagira gute ya isubiramo inshuro nyinshi kabone nubwo bari aya imwe kandi akatujye ko abasalafu niko kuntu bagiraga gute babigenzaga ahanga twavuze yuko mujye umuntu abatazi gusoma Qur'ani azi isura imwe suratul nas cyangwa se suratul ikhlas akaba yifuza kuba yahagarara nawe igihagararo cya nijoro kiri kuko twavuze yuko muri sunna yo guhagarara igihagararo cya nijoro ni byiza yuko raka iba ndende akaba yifuza yuko nawe igihagararo cye kiba kirekire twabonye yuko yemera kwagira gute yasoma aya ina akayisuramo inshuro nyinshi mu gihe ari byo byiza bishobora kuba byagira gute byamungira imani ariko nanone ahangaha bitabujije kuri ba bandi bashobora kuba bazi gusoma Qur'ani kuba basoma aya nyinshi فَرَأَيْكُمْ مُتَّ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ نَنُونَ يَفُزُ مُرِي حَدِيثِ مَنْ قَامَ بِعَشْرِ آيَةٍ وَأُنْدِي أُزَاهَغَرَرَا قِيَامُ اللَّيْلِ أَغَسُمَ آيَةَ 10 غُسَا لَمْ يَكْتُبِ اللَّهُ مِنَ الْغَافِلِينَ وَيُنْغُو إِيمَانَ سُبْحَانَ تَنَا غُزَامَ نَكَمُلِي بَابَا أَنْدِي وَسَابَجِزِ غُتِي بَازِنْدَا يَهَانْغَا كُيْسِ وَأُنْدِي أُزَاهَغَرَا إِجَاغُ تَانِي جُرُو أَغَسُمَ آيَةَ 10 غُسَا الحمد لله رب العالمين ولا الضالين اكو جرامو izindi aya zigeze mu 10 Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo amwandika muri babandi bazinde ahanga ku isi waman qara'a nawawundi uzahagarara igihagaro cya nijoro agasoma aya ijana Allah subhanahu wa ta'ala azamwandika muri babandi bashaka magufira cyangwa se bashaka kwigeriza imana subhanahu wa ta'ala ومن قرأ بألف تغسوا من قام بألف نواوندي أزاهغرر أغسوما آية إجيهومبي الله سبحانه وتعالى زمنا مباهير تغسوا مباكونغ بريمان سبحانه وتعالى إسنجيني فضيلة زدفيري كيوكو كلوا باندوا زدو سما قرآني نجيزا يوكو إجاغ ركاني جروب باتجيرا كيري كيري واسوما آية زا قرآني زتاندو كاني kwa yuko uko ujenda usoma aya nyinshi ninako kunimana subhanahu wa ta'ala ijeni gira gute ikuzamura munzego ariko nanone nanga bitabuje kuri wandi batazi gusoma Qur'an mathalan jenze kusoma sura al-ikhlas busa isisho kwa nasa al-qiyam layl na mushakwa sa al-qiyam layl ukajenda usubiramo iki izo aya biremewe ahubwo ahantu twavuze yuko bitemeye nuko umuntu yasoma sura al-fatiha akayisuramo inshuro nyinshi kwa ko sura al-fatiha ni ruknu min arkani salat ni hindi iki iswala ndetse no kwa umuntu yagira kuri atashahudu اللهم صل على محمد وعلى آله كان سماء إشرو نيجي يريد أن أقول جميني حرام ويقول هذا أمتي محمد صلى الله عليه وسلم يجي زي أبي قراء أهو إذا أقول زي نيجي نوكو يجي أسوي رمو آية بسا إشرو نيجي بيدي من قوة أمني أسوما إذا أقول تاني جرو أكا جدا سوي رمو آية إشرو نيجي أريد أتاري سورة الفاتحة أتاري نتشاهد أتشاهد تبغاليني أريد أن أشتاقوا يقول تموجي ناجيرا تيانغو سينا na najira ikibazo ku rurimi ese nimekuwa nasubiramo na nimekuwa nasubiramo mu gihe munashaka ko mtu labda ni sita kwenye aya sura al-Fatiha ama ni sita kwenye tashahudi ashakuwa yasubiramo kugira ngo agire gute ayisome neza ariko ntabikore umugambi cyangwa se ntabigambire avuga ati ndashaka gusubiramo sura al-Fatiha inshuro nyinshi n'ukuntu munashaka ko yabisubiramo muri aya cyangwa se muri aya zitandukanye na mihaza nituza kugira umwanya inshallah abantu bashobora kubaza kuko hari igihe ushaka gusanga abantu batasobanukiwe neza
bari bubaze inshallah ariko itariki gambere muri hadisi ya Hafsa umugore w'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam arashaka kutwereka yuko mutwe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mu gihagaro cye cya nijoro yajyaga sari yicaye hasi yajyaga sari yicaye hasi rimwe na rimwe ariko twavuze ko ibingibi byabaye mu gihe cya nyuma mbere yuko mutwe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atabaruka kubera bikibari au maradhi au taabi mtume yuko rage ibingibi kubera yuko imyaka yari imaze kuba nyinshi ama labda kuna sari kwa naumwa cyangwa se yarwaye kangonga yuko akuriki asari cyari hasi nina mpamvu tuvuga turugiro abasaza bacu nataka gusari kwa munete musi jagaro cyane ijoro esungu yuko kuko adafite ubasha bwo guhagarara ntabwo agomba gusari agomba gusari akakora sari kuze ayicaye hasi kavuze yuko byemewe ni swala ya nijoro kwa umuni asari yagize gute yicaye hasi kuko na mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabikoze mu buzima bwe bwa cyangwa se imbere yuko atabaruka yarabikoze ibingibi kora yuko imbaraga zari zitangiye gucika ariko mujye mutwe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaragifite imbaraga yahagararaga igihagararo kirekire nkuko nanone byaje muri hadisi imwe y'Imana Muhammadin muri hadisi ya Aisha radhiyallahu anha aho tujya ati kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layli hatta tataqatta'a qadamahu mutwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahagarara igihagararo cyane ijuru kirekire cyane kugeza ubwo ibirenge bye byabyimbaga kubera gukora iki kubera guhagarara igihagararo cyane ijuru kirekire نعم حديث ما كان بينا من غيرنا كبير. قال المصنف رحمه الله حدثنا الحسن بن محمد بن سعفان علي قال حدثنا الحجاج بن محمد بن سليم قال اخبرني عثمان بن ابي سليمان ان ابا سلمه بن عبد الرحمن اخبره ان عائشه رضي الله عنها اخبرته ان النبي صلى الله عليه وسلم لم يمت حتى كان اكثر صلاته وهو جالس. نعم ولي حديثنا نوني يا عائشه رضي الله عنها يا بخاري نا مسلم أتبجر يوكو متوى محمد صلى الله عليه وسلم لم يمت حتى كان أكثر صلاته وهو جالس ومتوى محمد صلى الله عليه وسلم نقو إجيتي تاجو ما تانغو سنبري يوكو أكفا نقو إسوالا زني شيا سينزي زني جرو يزي سينزي ييشاي أهانغا بكشا كتكوية كيوكو جيمي وكو أموني أجرابوتي ya sari yicaye nanone ibindi twereka bisobanuye iyi hadisi imizi n'izindi hadisi twasomye zitwereka yuko mutwe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mu gihe cye cya nyuma yasenze yicaye hasi kandi ibingibi yabikoze muri salatu nafila cyangwa se mu swala ya sunna atari swala yiki yitegeko kuko twabonye yuko iswala yitegeko ni itegeko cyangwa se ni ngombwa yuko umuntu ahagarara mu gihe aba afite ubwo bubasha bwo kwagira gute yahagarara mu iswala ariko mu iswala ya sunna biremewe mu gihe umuntu aba afite ubasha bwo guhagarara cyangwa se kudahagarara kuba yakwicara mu iswala cyangwa se kuba yatangira iswala yicaye akanayisoza yicaye ariko twabonye yuko wa wundi usenga yicaye hasi nta mpamvu atari impamvu z'uburwayi cyangwa se zuko amaze gukura mafala n'ujya ashaka gusari yicaye hasi abona kimwe cya kabiri kibihembo cya wa wundi usari ahagaze mu iswala nk'uko twabibonye muri hadisi niwe Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ati Muhammada naam hanyuma ikibazo cya kabiri yarabajije ni ikihe aha aravuga ati gusari iswala ya tahiyatul masjidi ufite sunna ya sunanu rawatib ese bigenda gute mathala ni igihe cyakurangiranye umuninje mu musigiti yavuga ati ni isari zira sunanu rawatib atahiyatul masjidi rancika ese mbigenze gute kiragiye ushiraho niya ya sunanu rawatib ugashyamo na niya yo gusari iki tahiyatu biremewe na yo muninje mu musigiti akavuga ati ngiye gusari sunanu rawatib ntabwo nigeze nzisarira he mu rugo kubera igihe kiragiye biremewe akabarwa yuko yasenze iki sunanu ar-rawatib bikayiganamo neke na tahiyatu al-masjidi kwako twabonye ko muri hadisi niwe Imana Muhammad ndanga gutanga hadisi menshi kuko abantu bashaka kufite ibindi bibazo twabonye ko mutume yavuze ati idha dakhala ahadukum al-masjid fala yajid hatta yusalliya rakatayn umwe muri mwe ninjira mu musigiti ntakicara tabanje gusara akazi ngahe tubona yuko na mutume yindi yavuze ati salatu rak'atan fajr khairu min ad-dunya wama fiha raka ebyiri zasenzwe mu gitondo bamaze gutora adhana zina ubora cyangwa se ni nziza kurusha izi niri mwisi kandi kabonye ko izi raka ebyiri ni byiza kuzisarira he mu rugo niko mutume yabigenzaga ariko mathalan uvuye mu rugo cyangwa se wari uranga mu muhanda kuna watu wanarara usiku ari kuri security bikaba ngombwa yuko uza gusarira umusigiti kiragiye mu kuzisarira he ingine faida
hano hakazi ikibazo nimba nsanzwe nsari suna nurawatibu nkasanga barimo barakimiswala ndabanza nzisari cyangwa se ndasari faji hanyuma nze kuzisari sinzi mba wasobanutse mathalan awaruri kubaza gusa kuza mathalan iswali taratangira noneho nje mu iswala iswala yatangiye kandi ngomba gusari iki suna nurawatibu raka 12 ngomba gusari ku munsi ese umuntu yishura suna nurawatibu cyangwa se ntabwo yishura abamenyi benshi bagaragaza yuko umuntu yemere kwishura suna nurawatibu iyo zagucitse suna nurawatib umuntu ayisari mbere yuko basenga iswala iki ya fajiri ariko mathala namaze gusari salatul fajiri kandi ufite umugambi wo gusari akazingahe 10 na zingahe n'ebyiri ku munsi iki gihe urazishyura ahubwo abamenyano batandukanye ese umuntu azishyura bamaze gutora salam cyangwa ategereza yuko izuba ryamaze kugira gute ryamaze kuva abamenyi bamwagaragaza yuko umuntu ategereza yuko izuba riva hanyuma akabona gusari za suna zingahe ebyiri za suna nurawati cyangwa se za fajiri bamwe bakagaragaza yuko mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam avuze ko nta swala igaragara nyuma y'iki ya swala kufajiri abandi bagatanga dalili yuko byemewe iyo umuntu amaze guta gusari salatul fajiri asanzwe asari zira suna arrawatibu yemerewe guhita asari na zira akazingahe ebyiri kubera ko tujya yuko umugabo umwe yigeze gusari ku gihe kimwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam raka enyi za fajiri yongeraho zira ebyiri mtumera wose ese ngo umuntu asarira ka enyi baada salati alfajri mtumera uri mugabo ramye ya rasulullah ndimo ndasarira ka ebyiri za suna cyangwa se swala za fajri nigeze nsari mtume ntiyagira icyo amusubiza abenye akavuga ati ni dalili igaragaza yuko yo umuntu atasenza suna nurawati cyangwa se zirara ka ebyiri za salati alfajri yemere ko azisari nyuma y'amaze gusari swala iki ya fajri ariko abamenye benshi bagaragaza yuko azisari bamaze gukora iki izuba ryamaze kugira gute ndi kwatu msiramu ndi yuko aswa nchivanza masala bigara baminyagaraza yuko ibyiza no kuzisari ryari izuba ryamaze kuva muri cyage cyabwo biremewe inshallah nama abana bafite ibazo imamu mi police nasi shuro akanyishira mu kora mu kujura gati urufunguzo miswala yosina kuru urufunguzo rw'iswala igihe cyose umuntu arimo arasari nijoro ubundi urufunguzo rw'iswala ni sunna mu iswala habamo ibyo bita sunna no swala na wajibatu swala na arkanu swala mu iswala harimo ibyo bita isunna z'iswala hakabamo ibyangombwa by'iswala hakabamo n'inkingi z'iswala sunna no swala yaba mu iswala y'itegeko cyangwa se tari itegeko umuntu yemerewe kwagira gute yabikora urugero iyo mnavuze ati Allahu Akbar ni swala y'itegeko ni sunna ni wajibu cyangwa se ni rukunu takbiratul ihram ni swala ni rukunu min arkani fa ni nkingi y'iswala iswala zose waba ugiye gukora uba ugomba gutangira uvuga iki takbiratul ihram yaba sunna yaba iswala ya faradin nuko umuntu atangiye iswala agomba kuvuga ati Allahu Akbar hakaza icyo warubajije miftahu cyangwa se urufunguzo rw'iswala kwa umuntu avuga ati subhanaka wa bihamdika wa ta'ala jaduka cyangwa se kwa umuntu yavuga ati Allahu akbar subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jaduka wa la ilaha ghayruka cyangwa se kwa umuntu yavuga ati allahumma ba'idi bayni wa bayna khatayaya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghribi ese ngo ni itegeko kwa umuntu yabivuga mu gihe abagiye gutangira iswala ya sunna zicyo warubajije ntabwo ari itegeko kuko ni sunna ibi ni sunna ni kimwe haba mu iswala y'itegeko cyangwa se mu iswala itari itegeko wabikora utabikora ntabwo ibingi bikwangiriza iswala ariko ibyiza ibyo tubyira abantu ni uko bagira gute babikora kubera ko ni bimwe mu bintu bituma iswala y'umugaragu irushaho kugenda igira iki value cyangwa se ifite agaciro imbere y'imana subhanahu wa ta'ala kuko ntabwo tuba tubizi ese iswala ngiye gusari ese ndi kuyisari nk'uko umutume yayisengaga bivuga ati izi sunna tugenda dusari batubwira yuko mu gihe yawe umalqiyama umuntu azaza adafite iswala bazamubwira umareka ngo reba ku masuna cyangwa se kuri salatu nafila ajya agakora barebe kuri za nafila niba asanga warazitunganyije neza bazizane zikore iki zikorere support cyangwa se zunganire iki na ibada cyangwa se iswala y'itegeko bigaragaza ngaha ntabwo ari itegeko kubivuga ariko ni byiza mu gihe waba ugiye gusari ko wagira gute wavuga aya maduwa yose mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajyaga kuko twabonye yuko mutume nawe yajyaga bivuga muri hadisi twabonye ndende muri hadisi yande ya muri hadisi ya Hudhaifa ibn al-Yaman
وذيفت بنا تبي تنيجي زوج سيدنا متى محمد صلى الله عليه وسلم كجزوجه متى يقول أتي سبحانك ذو الملكوت والجود تقول بيبوني إيه تقول يوم متى بريوكوا ما زكوا تكبيرة الإحرام إذا نجزيني تسبيحي نبدي إذا مري سؤال يعني جرو مجاو ما زكوا الله أكبر كوف جزيني تسبيح زوس زين ما تسبيح سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك اللهم بعد بيني وبين خطاياك ما بعت بين المشرق والمغرب اللهم نقيني من خطاك من نقيت ثوب الأبيض من الدنس زوس زيري من تسبيح ومن أفوجا أما زفوجا تكبيرة الحمد تانجوس تكبيرة أمبري أتانجي إيشي أتانجي إسوالا نحبكاري تيجي قاري كوني بجيزا كجربوته كبيكورا كم تواجهك إسوال لو كاميرا أيتموني مسلم وكم غابو ينصاري متومي جا كبيكورا متومي هل جابانو يو تفوز سونا وفقاري سونا ليتي نتشوكو chakuacha ariko ni byiza kwa abanagira gute bazana sunna bakora sunna nko mutume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabigenzaga niko gukunda mutume ndo kumpenda mutume mutume nimba yarakoraga ikintu natwe tugikore numba atarakoraga ikintu natwe nitugire gute nitugikore nimba mutume yatangira giswara akazani status bikore iki twe twumva ko tugomba kuzerika ubundi ziba zita sunna no swala hari sunna ziswala nko kuvuga amin amin ni sunna mu swala انتبهت فإذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين كفوك سبحان ربي الأعلى انشروا إمني إيشي ها من سؤال كوزكوي كانش ميتشر هاري بيجي تا إرجانكم غادي سؤالا هاري نينجزي سؤالا حكا زمان يسونا من سؤال سبحان ربي الأعلى نيتي من سؤال كان سبحان ربي العظيم نواجبات السؤال نيتشانكم باتي سؤال يوم نرينجش يهو نسونا يومنا وفزي سبحان ربي الأعلى إنشرو إشاتو ميسوالا نسونا وشاكوين فوق إنشرو إشانو وشاكوين فوق إنشرو ومناني ويجو سبيري ميوي أريكو ننغونغا كوا بفوق أجاري إنشرو إمني براموشي ميسوالا أريكو أبيرتك بشاكي إسوالي رانجريكا يومنا ريتك فوق سبحان ربي الأعلى كنغو سبحان ربي العظيم ميسوالا كبشاكي إسوالا إبيتي إرانجريكا أريكو يومنا أبجيبا جميسوالا إسوالا إجراغوتي bitandukanye na rukunu niho hano rukunu cyangwa se inkingi itandukanye na wajibati swala iyo inkingi wayibajwe mu swala iswala ibiki cyangwa se waretse kubushake iswala ibiki ariko wajibati swala iyo wayibajwe mu swala iswala yiragira gute iratungana ariko waretse kubushake iswala igira gute niyo itandukanye yo hagati ya rukunu niki na wajibati swala urugero tashahudu ya mbere mu swala kwa kundi rakazifite raka enye cyangwa eshatu tashahudu ya mbere ni iki mu swala ni wajibati swala ni cyangwa mbaga kiswala iyo umuntu ibagiwe tashahudu ya mbere mu swala mathalan ari kwicara ugeto haguruka iswala irangirika ntare ntabwo yangirika ariko iyo hagurutse ku bushake kugira ngo uyireke iswala irangirika waritse cyangwa mbaga kiswala ariko mathalan uretse takbiratul ihram ya mbere Allahu akbar itakbira mbere ni iki ni nyingi swala iyo waritse takbira ukaza mu swala ugetujya ku mavi ufite swala cyangwa nta swala ufite nta swala ufite kwa kwaretse iki waba wibagiwe cyangwa se wabireka ku bushake nta swala ufite niko ati aha nga muri wajibati na ruknu anu babitandukaniye nuko icyangombwa cy'iswala iyo wakibaje mu swala iswala urakomeza ariko wamara kubyibuka ukazana iki sijida tisahab mathalan umuntu yibagiwe kwicara kuri atashahudu ya mbere arahagurutse kirage biba ngombwa yuko aza kuzana iki biba ngombwa yuko agomba kuzana iki sijya tusahabu ubundi munazana sijya tusahabu kubera ibintu bitatu kongera mu iswala umeongezea raka kwenye iswala kugabanya mu iswala iyo umuntu yazamutse kuri tashahudu ya kabiri yakagombye kuzana aba yongeye cyangwa aba yagabanyije mu iswala aba yagabanyije mu iswala abagomba kuzana sijya tusahabu cyangwa se shaka siya sahabu zana kubera ibintu bitatu shaka cyangwa se kongera mu iswala cyangwa se kugabanya ibi byose mutume yarabikoze bivuga ati umuntu yazamutse kandi yakagombye kuzana tashahudu ya mbere kiraje abagabanyije mu iswala ariko tukavuze ko umuntu yabikoze ku bushake iswala irangirika abantu byumvikane neza iyo umuntu abiretse ku bushake iswala irangirika ariko yibagiwe iswala ntabwo igira gute ariko ari ruknu iswala igira gute biba ngombwa yuko yongera gusubira mu iswala namutoa kwanza azana bilali.